Haleluya. Amen. Haleluya. Oh, seka. Oh, tesela komana. Ijambo rirambwira ngo iyo twinjiye mu mwuka, ho ti shala pa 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 pa, ho tesela bo pa pa ho. Oh, haleluya. Bakristo, muri tayari kwakira pasiteri akatubwira ijambo? Uyu munsi umwuka arambwira ngo mwihane ibyaha byanyu, abakunda ibiraha mubigabanye, mutangire mukunda ijambo ry'Imana. Oh, se holataposete oh kwasilatopa ah haleluya, ko mutajya mu mwuka ariko hola sekotema ngo muzajya mu ijuru, kandi nimwihana muzakandagira mu mazi y'Uwiteka Imana. Hey, hey, hey. Hanyuma twakire, ariko se mbere yuko dutura, iri jambo ntabwo nasoza ntarivuze. Imana yaravuze ngo nimukunda inzu y'Imana kandi mugakunda no gutura, bizatuma imibiri yanyu izamuka ikajya mu ijuru hose rase pote la. Reka yigeze imbere igiseke, igeze imbere igiseke salate sopala igeze imbere. Oh, haleluya. Amina. Sawa. Oh, silatapa. Ka tubanze dusengere igiseke. Uwiteka Mana, Mana igira neza, uradukunda kandi ntiwigera udutererana muri byose. Oh, selapa, habwa icyubahiro Mana, dore ko ugiye gutangira izuba, ariko na pasiteri ndagira ngo la positela. Umwuka arambwira ngo tugiye kugira abashyitsi katika jina la Yesu. Welcome our guest, please, karibuni wageni. Oh, abashyitsi, oh, abashyitsi ndi kubona binjira, ndimo ndababona binjira. Oh, haleluya, oh, haleluya, haleluya. Oh, se la sa contempola ah. Oh, la se kola pa. Oh, abashyitsi ndimo ndababona binjira. Oh, Jesus. Praise the name of the Lord. Oh, yes. Please, yes. Arambwiye ngo tugiye kugira abashyitsi. Oh, seta. Oh, reka turebe ko baza, reka dutegereze. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, ti, se, la, ta, ah. Reka dutegereze turebe ko abashyitsi baza, ni ku mwuka mbwiye ngo barimo baraza. Oh, hase kala seke okala. Oh, haleluya, haleluya. Ah, ndimo ndabona baza. Oh, muraho, muraho, muraho. Imana irabikoze. Haleluya. Amina. Mukomere cyane, mukomere. Yego. Mwuka Wera akomeza abane namwe. Amina. Bwoko bw'Imana, muraho? Haleluya. Mukomere cyane. Yego. Imana irambwiye ngo rero irabakundaga cyane. Amina. Igiye kubasenderezaho umugisha, kandi uwo mugisha mu gutegera amaboko gombi. Ndayabonye. Amafaranga ndayakiriye. Buno ko ndi kubonamo indaya, nuko bw'Imana burambwiye ngo muri iyi nzu y'Imana harimo indaya. Turayirukanye. Urawe nyuma Imana imuhaye etaje. Haleluya. Imana iguhaye umugabo kuko wifuzaga. Bwoko bw'Imana, mukomere cyane rero. Mwagiriwe umugisha cyane kubwo kidasamura yinjiye muri uru rusengero rwanyu. Ariko kugira ngo Imana ibakureho izo mikoshi zanyu bamwe Katika muri jina la Yesu. Gusa ndi kubonamo wowe wa mubyeyi we uri kundeba, turi guhuza amazi, Imana igiye kukugirira neza. Haleluya. Reka purakata sako purakana popola shaka mofasi. Urakoze Mana, urakoze. Hanyuma wa mukobwa we, Imana irambwiye ngo igiye kugukubita umujyasipora. Amina. Sawa. Haleluya. Amina. Sawa. Uwo mujyasipora numubona. Akaguha amafaranga, uzatanga 10% mu rusengero. Amen. Rero tudatinze, reka mbamagare diyakoni n'umudiyakonikazi bazane cya giseke tuja tugenda niyo twagiye gusura ahantu mu rusengero. Ubundi ago maturo mugazane, mugagiye gukora umurimo w'Imana. Diyakoni wambashe ugahagarara hariya na diyakonikazi. Ubundi noneho mbere y'uko dutura, mureke mbabwire, ubu tugiye gutera akaririmbo ko guturiraho. Mfasha windera umugongo. Diyakonikazi, hagarara hariya. Hagarara hano aho ngaho. Sasa ako karirimbo, nakomeje kubabwiriza ijambo ry'Imana, karangije gakomeza kuza mu mutwe ako karirimbo, kandi ndizera ko karashimisha Imana namwe kakabashimisha. Ariko turi kujana, ako karirimbo karavuga ngo: "Mana kundeba ko mbizi, ndaho nagucikira, wanguriza akamiliyoni ngo azaba ngakwishura." Mana kundeba ko mbizi, naho nagucikira, wanguriza akamiliyoni bazaba nkakwishura. Mana kundeza kundeba, ndaho nagucikira, wanguriza akamiliyoni ngo azaba ngakwishura. Mana kundeba, naho nagucikira, wangurisha akamiliyoni azaba ngakwishura, azaba ngakwishura, azaba ngakwishura, azaba ngakwishura, Nzaba ngakwishura. azaba ngakwishura, Nzaba ngakwishura. azaba ngakwishura, Nzaba ngakwishura. Azaba ngakwishura. Mana ko mbizi kundeba, ndaho nagucikira, wangurije akamiliyoni ngo azaba ngakwishura. Mana kundeba, naho nagucikira, Inzu ya Satani irahiye we, turi mu rugendo. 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 Irahiye we, irahiye. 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 Inzu ya Satani irahiye we, turi mu rugendo. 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 Irahiye, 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 irahiye we. Irahiye. Haleluya. Amena. Amena. Haleluya, haleluya! Imana irambwiye ngo uyu muntu utuye ibi byatsi bitumaga umuntu areba neza. Amina. Gusa Imana imuhaye umurima gwa dodo. Amina. Hanyuma umuntu watuye ingofero ntayisubirane, Imana ndagiyemera. Muhibe nzajya nyamba. Hanyuma izi myenda mwatuye ni izo gufashisha abakene baba bahari. Dore nguyu mwana muramureba mwese, uyu mwana Imana yamukunze cyane kuba yaje muri uru rusengero. Niyo mpamvu umuntu watuye guno mwenda yabonye ko uyu mwana agiye kuzaja yambara ubusa, indegetse ko uyu mwana yambara umupira. Ira wambaye. Wambaye. Hanyuma abantu batuye telefone, kanze ndaje gatoya. Abantu batuye telefone, Imana ibahaye umugisha mwinshi cyane kubwo gufasha pasiteri. Harimo na metero yo kudoda imyenda we. Imetero akira mbasha. Ibyapima n'ibyo mu mwuga uko bingana. Nuko rero murakoze cyane, tuzagaruka ubutaha. Imana ikomeze ibashigikire. Amina. Haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Ishimwe. Haleluya. Amina. Amina. Reka dusoze iteraniro. Amina. Reka dusoze iteraniro maze natwe dutahe. Yego. Ubu ngubu rero twataha. Imana ibahe umugisha. Yego. Amena. Kandi wabona kandi wabo. Twagiye. Nakukubita urushyi.